Ndabasuhuje mwese mu izina rikomeye rya Yesu Kristo, amahoro y'Uwiteka Imana ikomeye n'Umwami wacu Yesu Kristo bibane namwe, kandi Imana ibakomeze mu bihe nk'ibi ngibi. Abantu bose badafite ubushobozi bwo kujya guteranira ku matorero yabo, ahubwo bagashobora guteranira mu ngo zabo, nabyo ni byiza kandi nabyo birashoboka, kuko ijambo ry'Imana tubwira ngo aho babiri cyangwa se batatu bateraniye bambaza Uwiteka Imana biri kumwe nabo. Ni muri uyu mwanya tugiye kubagezaho ijambo twigeze kwigisha online. Hari abo twashoboye gukora amateraniro yabo ya hamwe ya mbere kuri online system. Rero reka dutangire dusenga, tuguha icyubahiro kuko uri Imana y'imbabazi ishyizeho umwanya wo gusangira ijambo Uwiteka, kandi izina ryawe rihabwa icyubahiro. Mwuka wabane natwe n'umugisha wawe kuri twe mu izina rya Yesu Kristo, amen. Ijambo tugiye kwiga ni ijambo rivuga ngo ibyiringiro byacu biri muri Kristo Yesu. Turebeye mu cyanditswe kiri mu byakozwe n'intumwa igice cya kane umurongo wa 11 n'uwa 12, haratubwira ngo Yesu ni we buye ryahinyuwe namwe abubatsi, kandi ryahindutse irikomeza imfuruka, kandi nta wundi agakiza kabonerwamo, kuko ari nta rindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu dukwiriye gukirizwamo. Amen. Iyo turebye iri jambo tubasha gusobanukirwa ibintu byinshi. Iri jambo ni Petero warivuze igihe yari amaze gukiza umuntu wari urwaye akuze afite imyaka myinshi cyane, yicaraga ku irembo ryitwaga ryiza imbere y'urusengero rw'i Yerusalemu rwari rutarasenywa. Hanyuma rero none igihe yasabirizaga, Petero na Yohani binjira mu rusengero kuri iryo rembo, arabasaba baramubwira bati dutumbire, numara kudutumbira urabona igitangaza cyane ko byagenze. Arahaguruka aza kwigaragaza mu rusengero yiruka cyane, agaragaza ibyishimo byinshi yuko Imana imukijije. Abasadukayo n'abakuru b'amategeko babona yuko uwo muntu bamuzi neza ko yahora agasabiriza kandi akize mu izina rya Yesu Kristo, barumirwa cyane. None n'inshuti z'Imana, nagira ngo twibukiranye kuri iki cyanditswe. Ese ko tubona ijambo rivuga ngo Yesu ni we buye ryahinyuwe n'abubatsi, namwe abubatsi, kandi ryahindutse rikomeza imfuruka, kandi nta wundi agakiza kabonerwamo, kuko ari nta rindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu dukwiriye gukirizwamo. Ese aya magambo aravuze iki? Avuze iki? Yesu niwe buye. Iyo turebye ukuntu Yesu Kristo ari buye, si buye risanzwe nk'iringiri tubona, ahubwo bwari uburyo Petero abivuze agira ngo yumvishe abantu ko Kristo Yesu babambye ari we washoboye gutanga imbaraga zikiza uyu muntu mu izina rye. Rero Yesu Kristo ni buye rikomeza imfuruka gute? Mu by'ukuri inzu yo tuyireba twebwe mu bantu basanzwe tubona imfuruka yari yose aho iva ikagera ariri aho hantu hakomeye hakomeje inzu, kuko ari n'ahantu ibikuta bibiri bihurira. Rero ariko siko ku Bayuda bimeze, ubundi hari icyo bita domu, ni inzu bubakaga zimeze nk'iz'Ikinyarwanda, inzu za kera cyangwa se Ikirundi cyangwa se inzu za Kiganda cyangwa se z'Abakongomani, aho zabaga ari nk'inzu z'ibyatsi. Aha rero Abayuda bo bubakaga inzu mu mabuye, ariko hejuru bakaba barashyiragayo ibuye rinini cyane hejuru kuri icyo gisenge, kandi hari inkingi ya mwamba. Rero iryo buye ni ryo ryakomezaga iyo nzu yose barangije kubaka. Iyo ryasenyukaga rero cyangwa se inzu ishaje rigahanuka rikitura hasi, inzu yose yahitaga igwa hasi. Niho bavuga ngo ni ibuye rikomeza imfuruka. Ariko Yesu ni ibuye rikomeza imfuruka, kuko ni we ufashe inzu yose. Inzu ni umwana w'umuntu, ni umuntu. Abubatsi ni bande? Ni umuntu ku giti cye. Uburyo yubaka iyi nzu yiyubakamo, kandi inzu ikagaragara yuko inzu Yohani Petero yashaka kuvuga ni abantu cyangwa se ubugingo bw'umuntu n'ubuzima bw'umuntu. Yesu rero atarimo muri ubwo buzima bw'umuntu, nta cy'umwana w'umuntu yaba ari. Kandi niyo nzu idakomereye mu mfuruka, mu ibuye rikomeza imfuruka, ntabwo ishobora gukomera, ahubwo irasenyuka. Kandi inzu isenyukiwe mu mfuruka igwa nabi, iba mbi cyane, igashwanyagurika, ikagwa nabi mu buryo bwose bushoboka. Aha rero ijambo ry'Imana ritwereka ko Yesu Kristo ni we ufashe ubuzima bw'abantu. Yesu nubwo abantu batamumenye, batamwizeye, batamwishimiye ngo ahinduke ibuye rikomeza imfuruka ku bugingo bwabo,
zabo, kuko Petero yababonaga nk'inzu. Rero inzu yose idakomejwe ntabwo ari inzu ishobora kumara igihe kinini. N'umwana w'umuntu yadakomereye muri Kristo Yesu, ibyiringiro bye, gukomera kwe ntacyo kuba kukimaze. Ariko none ndagira ngo nkwereke yuko nta handi twashobora gukomerera, ni muri Kristo Yesu. Mu mbaraga ze niwe uza agafata umubiri wacu, niwe ufata ibintu byinshi mu bugingo bwacu. Ese inzu isenyuka ite? Inzu tumaze kugeranya n'umwana w'umuntu, umwana w'umuntu asenywa n'ibintu byinshi. Asenywa no kubura ibyiringiro, asenywa no kubura inshuti, asenywa no kubura amafaranga, asenywa n'uburwayi, asenywa n'imbaraga nyinshi zimwubarayeho zikamubuza amahoro, asenywa n'ubukene, asenywa n'imbaraga zimunanije atashobora gusobora muri we, ahubwo akeneye izindi mbaraga z'ubutware ziza kumushoboza byose. Turi mu bihe bidasanzwe bya COVID 19, iyo ngiyo ni ikomeye, ni pandemic, ni uvuga ngo yarangije gufata ibice byinshi by'isi, ni icyorezo gikomeye ariko tudafite umuti. Amahopitali uyu munsi aha acumbikiye abarwayi nabo badafite ibyiringiro, abenshi muri bo barapfa. Abasirikare aho kugira ngo bajye ku rugamba no kurinda umutekano w'igihugu barimo barajya guhamba, naho bahamba abantu bahananiwe bahabuze, habaye hatoya cyane kuko abantu ni benshi barimo gupfa umusubirizo. Kandi nanone se muri ekonomi wavuga iki? Muri ekonomi ibintu byose byabaye bibi, supermarket zafunze, aho abantu bashobora gukora imirimo bakoraga imirimo yayo binjiriza amafaranga, byose byafunzwe, imbaraga z'ubushobozi bwose bw'ubutunzi bwanze. Muri politike twavuga iki? Abayobozi nabo byabayobeye, babuze ubushobozi bwose bakoresha, ntabwo iyi ndwara yakurwaho n'ijambo ry'umuyobozi. Ese muri social twavuga iki? Mu mibereho myiza y'abaturage, amashuri arafunze, amatorero arafunze, nta materaniro ahari, za mariage zafunze, ibintu byose bisa n'ibyabaye ibintu bigoye cyane. Muri administration twavuga iki? Nta muntu ushobora guha service kuko buri wese akeneye gutabarwa mu rugo, ntashobora gusohoka ngo ave mu rugo rwe ajye ahandi hantu. Iyo turebye dusanga ibintu bikomeye cyane, ariko none ndagira ngo mbibutse yuko ibyiringiro byacu biri muri Kristo Yesu. Ahangaha ku murongo wa 17 byakozwe n'umwa igice cya kane ngo kandi nawe ndagakiza kabonerwamo, kuko ari nta rindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu dukwiriye gukirizwamo. Ndagira nkwibutse yuko Kristo Yesu ari we ufite ubushobozi ku bugingo bwawe, ari we ubasha kugukiza, ari we ubasha kugira neza, ari we ubasha kurinda urugo rwawe, ari we ubasha gukiza iyi ndwara akayikura muri iyi si, akayikura ku bihugu byose, akayikura ku bantu barushye n'abaremerewe. Ndagira nkwereke yuko abaganga batakivura abandi barwayi bo hirya no hino barwaye indwara zinyuranye, ariko tugira ibyiringiro muri Kristo Yesu. Ni we ubasha guhagarika imiraba, ni we ubasha guhagarika ibidusenya, ni we ubasha guhagarika ibitunanije, kandi twizere mu mbabazi ze nyinshi ko abasha kutugirira neza muri byose. Ese nkatwe twakora iki nk'abana b'abantu? Turi mu rugo tubonereho igihe cyo gusenga, dusoma ijambo ry'Imana. Kindi cya kabiri nuko tugomba kwihana ibyaha byacu n'iby'umuryango n'iby'abavandimwe ndetse n'ibyaha by'igihugu n'iby'itoro, ntitubyibagirwe. Kindi cya gatatu dusenge. Ijambo ry'Imana yatubwira ngo ababiri cyangwa se batatu bateraniye hamwe basenga Imana, Imana irabumva ikabagirira neza. Ariko turangirije muri iki cyanditswe cyo muri Yohana igice cya 14 umurongo wa 13 kugeza ku murongo wa 14, haravuga ngo kandi icyo musaba cyose mu izina ryanjye nzagikorera kugira ngo Data yubahirizwe mu mwana we. Nimugira icyo musaba cyose mu izina ryanjye nzagikora. Uwo ni Kristo Yesu. Ndagira ngo mbibutse, Kristo niwe byiringiro byacu, niwe udushoboje byose kandi akadushoboza mu buryo bwose budasanzwe. Mureke rero dusenge, dusenge kandi twizeye, twambaze izina ry'Uwiteka mu izina rya Yesu Kristo, aho niho tuzatabarirwa nshuti z'Imana. Ndagira ngo dufate umwanya dusenge turangize iri jambo. Uwiteka Imana, mu mbabazi no mu mbaraga zawe, niwe ufite ubushobozi bwo gukiza amahanga. Reka ikiganza cyawe gikize amahanga mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka Imana, niwe ukiza abarwaye, abarushye n'abaremerewe batabarirwa muri wowe. Reka ukore mu mbabazi zawe no mu mpuhwe zawe nyinshi. Uwiteka, twongera ibyiringiro muri Kristo Yesu, niho tuzabonera ubutabazi, tuzanesha n'indwara tuzayinesha. Ubutware bwose bube ku bitugu byacu, ibyiringiro byacu bibe muri twebwe, muri Kristo Yesu twakiriye, uri muri twe udushoboza byose.
Shalom, shalom. Amahoro y'Uwiteka abane namwe. Uyu munsi n'ibihe byose. Muhabwe gukira. Nongeye gusaba ubugingo bwanyu n'imbaraga zo kwizera kwanyu ngo bigire ibyiringiro muri Kristo Yesu. Muhabwe ububasha no kumenya ijambo ry'Imana, kurisoma no kurisobanukirwa no kurihindura ijambo ryawe, nshuti y'Imana. Ubuzima bwawe Yesu Kristo abufate, abuhindure ubuzima bukwiriye, agusane mu izina rya Yesu. Akwinjiza hakwiriye gutabarirwa mu izina rya Yesu. Muri we niho twese twihisha, nicyo gihome kidukingira, nibwo bugingo bwacu, nizo mbaraga zacu. Abamwiringiye bazatabarirwa mu byiringiro byo kumwizera, bazatabarirwa mu gitambo cy'amaraso ya Yesu Kristo ku musaraba we. Kandi ndagira ngo ubwire ibyiringiro bigume muri Kristo Yesu. Uhanga amaso Yesu, kandi dukomeze dushyireho imbaraga n'ingamba zo gusenga, kugira ngo tubashe guhora dushikamye tudafite kunamurwa n'ibyo twumva n'ibyo rebesha amaso. Kandi Uwiteka ari mu ruhande rwacu. Amahoro y'Uwiteka abane namwe. Mwari kumwe na Apostle Munyakazi Raymond Patrick. Muhabwe imbaraga zo gukomera, gukira, kunesha, ubutware, ibyiringiro byo muri Kristo Yesu. Shalom, shalom, amen.